Iza tutabivuguruye ngo tugire politike yo kuvugurura ibyiza dufite byasaza twasubira inyuma nta gahora gahanga bahuye n'ubushomeri babuze imyitero bafite imirimo nagira ngo baze numvaga ikibazo cyawe kigira gifite gute nta kuntu ahubwo we yashyira imbaraga mu gushakira abantu imirimo sibarinde bayitakaza noneho icyo kigega yagashyizeho amafaranga yakaba yagishyira akijyamo bahembera ku gihe ku itariki ya nyuma y'ukwezi niyo yaba umukozi wo mu rugo niyo yaba umuhembe abakozi bose bagahembwa ku gihe nta kibarane iyo bizaba ari intambwe kwamamariza ubutumwa mwari mwazaniye by'umwihariko abatuye muri aka gace muri aka karere ka Karongi n'ubu ubutumwa ni nk'aho kubera ko ibikorwa byo kwiyamamaza turo tugenda tugana ku musozo ubu dutangiye kugenda duca mu ncamake ibyo twavuze byose mu tundi turere hano Karongi nkaba nifuje ko abaturage baho twumvikana mu buryo bw'ukuntu Mpayimana Filipo ashaka guteza imbere ubukungu bw'u Rwanda muri manda itaha nibyo twaganiriye cyane ubukungu harimo Buryohe TV hejuru Buryohe TV yubahwe Thank you.
Thank you.
urakoze cyane rero bavumvise ko twese dushaka gutera intambwe sibyo arakoze kudufasha kugira ngo n'uburenganzira n'amashyi menshi n'umuyobozi wanyu kugira ngo babashe gusubira mu byicaro noneho dukomeze izindi gahunda amashyi menshi amashyi menshi kabisa barakoze cyane nyakubahwa Mpayimana Philippe ndetse n'umuyobozi mwakwicarira tugakomeza izindi gahunda sibyo sibyo ntabwo mwabongera amashyi ntabwo mwabongera amashyi murakoze cyane rero nk'uko Mpayimana Philippe atubwira ati indi ntambwe reka duhamagare bwana nyakubahwa Honore utugezeho izindi gahunda zigiye kubera aha ngaha murakoze rero abaturage bo mu murenge wa Mubuga ndetse n'abayobozi babashije kuza kutwakira ndagira ngo nsabe nyakubahwa umuyobozi w'umurenge wa Mubuga adufashe kwakira umukandida umwanya wa nyakubahwa perezida wa repubulika nyuma inama yo kumusohokera abantu tukubwira ibikurikira murakoze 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 cyane amazina yanjye yitwa Uwimana Fanweri ndayizatifu umurenge wa Mubuga bitewe ishema n'uko twakiriye umukandida perezida mu mwanya wa perezida wa repubulika Mpayimana Philippe mu murenge wa Mubuga akarere ka Karongi nyakubahwa umuyobozi w'akarere yari yambwiye yuko ari buze kuza kwifatanya namwe ndetse hari hashize n'iminsi dufite ayo makuru ko muzaza muri uyu murenge wa Mubuga ariko kubera akazi kenshi yazindukiyemo na n'ubu ngubu yambwiye yuko ndi buze kuza kuba mpari mu mwanya we uyu mwanya rero nkaba mu rwego rw'umuyobozi w'akarere wantumye mbakiriye mu murenge wa Mubuga muri gahunda yo kugaragariza abantu ibikorwa muzaba mukora mu gihe muzaba mwamaze kuba perezida wa repubulika uyu mwanya rero mbahaye ikaze n'abaturage b'umurenge wa Mubuga bose kuko muri aha ngaha turabashimiye ubundi tubabwira ngo mukomeze gahunda nk'uko mwasezeye murakoze cyane murakoze nyakubahwa umuyobozi w'umurenge wacu wa Mubuga kuba atwakiriye ndetse akaduha ikaze muri uyu murenge nagira ngo abaturage mwese muri rusange mufashe kumuha ikiganza tumushimire muri make rero dukomeje banza basuhuze mbere y'uko tubabwira imigambi ye murakoze amashyi menshi Mubuga Mubuga Karongi yose uburengerazuba bwose abiwacu ku Mubuga muraho neza murakoze cyane kuba mwaje mukeye muri na benshi reka dutangire rero ibikorwa rwose nyirizina byaduteranirije hano aba mbasaba kuzirikana ko muhari kubw'akarere rwose muze gukurikirana muze kubaza ibibazo mutange ibitekerezo kuko igihe cyiza cyo gutegura ubuyobozi bw'imyaka itanu iri imbere ni iki kibari mu maboko umwanya ni uwanyu muri rusange namwe banyakumuvuga tubashimiye uko mwakira abashyitsi urugwiro n'ishyaka mukuru ndagira ngo rero mbabwire muri make imigambi ya Mpayimana iyamamaza ku mwanya wa perezida wa repubulika kugira ngo aze kubaganiriza mu muzi ndumva aribyo byaba byiza kurushaho mbese aho si byo Mpayimana Philippe yamamereza umwanya w'umukuru w'igihugu si umwana w'ejo wavutse mu mwaka w'1977 avukira Nyaruguru atuye i Bugesera akaba akorera mu mujyi wa Kigali amashuri yisumbuye yayize isave mu majyepfo mu ishami ry'indimi kaminuza yayize mu ishami ry'indimi n'ubuvanganzo nyafurika
mu mwaka w'1994 yahungiye muri Congo nyuma akomereza Congo Brazzaville ndetse na Cameroon ari naho yasoreje amashuri n'amazamakuru mu bumenyi bw'isi no kwigisha ubumenyi bw'isi n'uburemere bw'ubuzima. Mu mwaka w'2011 yafashe icyemezo cyo kureka ubuhunzi agaruka mu gihugu cye. Yakunze gutanga ibitekerezo byubaka igihugu kugeza ubwo mu mwaka w'2021 inama y'abaminisitiri yateranye imushinga umuri mukuru w'igihugu. Murabizi ko mu mwaka w'2017 yahatanye mu matora akaza ku mwanya wa kabiri nyuma ya Excellence Paul Kagame. Twakwibaza tuti ese umurimo wa politiki yawutangiye ryari? Nyakubahwa Mpayimana akiri mu mashuri yisumbuye mu mwaka wa gatanu yatangiye kwandika ibisigo nyuma akomeza kwandika ibitabo. Ibisigo yanditse harimo ingingo yubatse harimo guharanira amahoro, gukunda igihugu, inkuru z'amateka n'imishinga ya politiki. Umubona amaze gusohora ibitabo 6 mu macapiro yo mu Bufaransa, ariko harimo ibitabo 3 byanditse mu Kinyarwanda. Igitabo cya mbere ni Inzira y'umusaraba inanditse mu ndimi zombi Ikinyarwanda n'Igifaransa. Igitabo cya kabiri ni ibisigo byerekeye gukunda igihugu ndetse no gukunda umubyeyi. Igitabo cya gatatu ni U Rwanda rureba imbere heza, igitabo yanditse akubutse mu rugendo rwe yakoreye mu Rwanda mu mwaka w'2012 nyuma y'imyaka 18 yari amaze mu buhungiro. Igitabo cya kane ni umushinga wa politiki yise Indi Ntambwe, ari nawo yashingiyeho mu kwiyamamaza. Igitabo cya gatanu ni Rwanda amahoro iteka, asesengura uburyo ingengabitekerezo yacika burundu. Igitabo cya gatandatu ni umushinga wo kurema Leta Zunze Ubumwe. Nakwibaza ibindi yakoze bituma tumwita umunyapolitiki uhamye kandi umunyapolitiki w'amahoro. Nubwo tutavuga ko mu myaka 54 hari umuhanda cyangwa ivuriro yubatse, Mpayimana yakoze imirimo myinshi itandukanye iteza imbere imibereho myiza y'abaturage. Yakoze itangazamakuru kuva akirangiza amashuri yisumbuye, aza kugira uruhare mu gutanga izina ryiswe televiziyo ya mbere y'u Rwanda ubwo yari mu mahugurwa mu burasirazuba bwa Congo kuri radiyo yitwaga Agatasi, ku buryo yasuye inkambi z'impunzi z'abanyarwanda zose zari muri Congo no muri Tanzania mu mwaka w'1994 kugeza mu mwaka w'1995. Mu mwaka w'1995 yakoranye na HCR yigomba mu bukangurambaga bwo gutaha ku bushake bw'impunzi. Hari kandi n'imiryango yifashishije ku giti cye ayishyikiriza Croix Rouge igasubira mu Rwanda. Ubwo impunzi zarayifatiye itingi ziri mu nkambi, ajya ku rwego rw'akarere kitwa Komini Ndenga yumvikanisha abaturage, ariko ageze ku rwego rw'intara yayoboraga inkambi ariwe Renzaho Tarisisi yamwemereye umushinga we w'ubutabera gukoreshwa mu tundi turere mu nkambi zo ku bitabo avuga akarengane abanyantege nke barimo guhurira nako mu buhungiro, kimwe yise Abanyarwanda hagati y'amenyo n'ururimi. Mu mwaka w'2003 ubwo yari mu gihugu cya Cameroon niho yamenye ko umubyeyi we umubyara yaguye mu nkambi za Kisangani, ariko mama we na barumuna be batahutse mu Rwanda nyuma y'igikorwa cy'ingabo z'u Rwanda zaje gutura impunzi mu mwaka w'1997 byamwongereye urukundo rw'igihugu cye. Muri uwo mwaka wa 2005 ubwo yari amaze gusohora igitabo cye cya mbere mu Bufaransa, yashinze umuryango witwa Tuza uharanira ubwumvikane mu karere ka Afurika y'Iburasirazuba. Muri make ngiyo imigambi ya Mpayimana bwite yiyamamaza ku mwanya w'umukuru w'igihugu. Hari ibindi ari buze kubaganiriza mu kanya agiye gufata umwanya w'ijambo, ndagira ngo nk'uko yabibabwiye mu mutega amatwi kandi ashimishwa cyane n'uko abaturage bamubaza icyo mutumva mukamubaza ku ngingo arabasha kubaganirizaho. Nyakubahwa kandida urugenda ku mwanya w'umukuru w'igihugu, twagira ngo muri uyu mwanya mutugezeho agaseke mu kimiti. Iriya ndirimbo yanjye mumaze igihe mwumva kuri televiziyo
no kuri Radio Rwanda na mu mihanda aho tuca hose muyumve muyizirikana niyo niyamamarisha irimo amagambo shima umuhanzi wayambindiye nibwo twumva indi ntambwe itari cyo ubundi tubijyemo neza twese sobanurira ubona ko ari nk'amadarage indi ntambwe yabasobanuriye zizi wacu tugitangira ko nta muntu n'umwe utifuza iterambere koze cyane babyumvise indi ntambwe ni ikimenyetso muzasanga mu kazi k'itora uhitamo nkaba mfite amahirwe yo kuba umwe muri abo batatu ikimenyetso cy'amadarajya nagihisemo kuko nicyo nifuriza igihugu cyacu iyo uriho uzamuka ujya muri etaje yo hejuru wumva ukuntu mu cyongereza nta byiza nkabyo ikindi kandi inama mbwira abanyarwanda ni uko nta guca ibihuru hejuru ngo urenge esikariye imwe utayikandagijeho ikirenge ngo uyisimbuke oya tugomba gukomeza iterambere umujyo umwe intambwe ku ntambwe aho tugeze tubanza tukavuga duti dushyigikiye kandi dusigasira ibyagezweho ibyo ni n'utabintorera indi ntambwe gusigasira ibyagezweho n'indi ntambwe ya mbere kuko habayeho za politiki zisenya habayeho za politiki zisimbuza ibiriho habayeho za politiki zanga ibirama habaho za politiki zo kwiyemera ngiye kugeza ubu nta muntu urambwira ko niyemera nkaba abambona uko ndi bose ndabemera ndabakunda shyigikiye ibyagezweho ubundi tukabiteza imbere tubanje kubisigasira sibyo indi ntambwe noneho iyo tumaze gushima ibyagezweho intambwe ya kabiri
nuko bivugurura uko ibyiza tutabivuguruye ngo tugire politike yo kuvugurura ibyiza dufite byasaza twasubira inyuma nta gahora gahanze ni umwana w'umunyarwanda niyo mpamvu nteganya guhora tuvugurura ibyo ninde utabintorera indi ntambwe noneho rero tugiye kugera rero mu ibara ry'icyatsi kibisi nuko tugomba kongeraho ibindi tugahora tujya imbere duharanira guhanga udushya niyo mpamvu indi ntego ya gatatu ari kongera ubushobozi bw'abaturage indi ntambwe murakoze cyane noneho rero mfite ingamba zirenga 50 nifuza ko abanyarwanda tuzifashisha kugira ngo ibyagezweho bidasubira inyuma ganya ko bimwe mu by'igihugu kigomba kugeraho byanze bikunze nuko ibiribwa bigomba guhora byiyongera ukazabirebera ko abana bari mu mashuri barya bagahabwa intambwe ya mbere yabaye ko abanyeshuri bahawe kurya mu ishuri ariko ndasaba ko barya bagahabwa ntabwo nshaka umwana utaha yijujuta cyangwa se ajye ku ishuri avuga ngo baradusondeka impamvu uburyo ni bubiri tuzongera ibiribwa kandi dusabe ko haba gucunga neza ibiribwa ku ishuri abarimu cyangwa abayobozi b'ibigo badacunga neza ibikoresho n'ibiryo by'abanyeshuri nsaba ko ababyeyi bagira ijisho rikanuye ababyeyi muba mubibona mukicecekera ndashaka kubongerera ubushobozi ababyeyi n'abaturage kubaza ibibazo gutunga urutoki ikintu kitagenda nibwo buryo bwo kongerera abaturage ubushobozi bwa mbere hari abatekereza ko hari abandi babavugira oya igihe batunga nabi ibikoresho by'abana banyu ku ishuri babatuma impapuro 500 kandi bazi neza ko umwana azakoresha impapuro 50 ababyeyi mugomba kugira inama ituma muvuguruza iby'abayobozi b'ibigo by'amashuri ari nako munagira ijambo mu kubaza ibibazo mu nzego z'ibanze hari ikindi gipimo nshaka kizongerera ubushobozi abaturage ni ugukoresha igihe muri byose nshaka ko imiyoborere dufite imbere mu gihugu cyacu nimuntora mukanshyira hejuru ubaza ikibazo ku muyobozi umuyobozi agomba kumubwira n'igihe kingana iki azabonamo igisubizo kandi akacyubahiriza iyo sindi ntambwe bizatuma ikintu bita kurerega umuturage kivaho bizatuma ikintu bita gusiragira mu nzego z'ibanze kivaho aho ngaho niho ubushobozi bw'umuturage buzagaragarira ngaho rero mwitoze gukorera ku gihe kugendera ku gihe inama y'akagari inama y'umudugudu byitabire ku gihe mubanze mutange urugero ko namwe mwubahiriza igihe tukinjije mu muco wacu niho noneho n'abayobozi bazatanga ubushobozi bwanyu buzaba bwiyongereye murabyumva iyo sindi ntambwe nuko rero umuco wo gukorera ku gihe biri mu byo nsaba ko igihe cyaba bimwe mu bukungu bw'igihugu cyacu tugomba gucunga neza
kugira ngo babe bashyizemo akaririmbo kuko hari umushyitsi tugiye kwakira mbere y'uko dukomeza kwiyamamaza. Ndagira ngo iyo ubukungu ingingo abateguri ikintu cyitwa ubukungu bw'u Rwanda. Naje gusanga ko mu ngamba zose nabateguriye hafi 70% bigamije kongera ubukungu, kongera ubukire, mukazambera umuhamya ko shyigikiye iterambere ry'abanyarwanda. Ubukungu mu nzego zigeze kuri enye. Urwego rwa mbere ni ubukungu bushingiye ku murimo. Urwego rwa kabiri ubukungu bushingiye ku bikorwa remezo. Urwego rwa kane rero ni rumwe nari mbabwiye gukoresha neza igihe. Kubera yuko tudakoresheje igihe nta bukungu bwose turimo kubaka ntabwo twabugeraho ku gihe. Ubwo rero ngiye kubasobanurira kugira ngo Abanyakarongi muzambere umuhamya mu kazi ukitora. Sibyo nashaka guhita kuri televiziyo ngaho ni mubyere ifotore turayibereye twese. Kuva kuri hakurya y'amazi hariya muri Nkombo mwarabimenye ko ariho tuvuye kugera Nyamasheke tukaba tugeze hano muri Karongi. Nagira ngo mbibutse ko hari ahantu dushobora gushyira imbaraga nyinshi cyane cyane mu bworozi no mu burobyi. Niyo mpamvu nshaka ko Minisiteri y'Ubuhinzi n'Ubworozi tuzajya twongeraho n'uburobyi. Bikaba bimenyerewe ko uburobyi dushobora naho gushoramo imari nyinshi cyane. Banyakarongi ufite ikivu, ninde wabahaye ikivu harya? Ni Imana. Ko nange nashaka kubaha nk'ikindi kivu kindi sera. Bo ntabwo rero ndi bujye imbizi n'Imana ndabibemereye mwarakerebutse ntawe ukibabeshye ngo nanjye numva mbahaye amashyi. Ikintu rero kewe nshaka kubaha hejuru y'ikivu cyanyu ni uko tumaze kubona ko amafi arimo adahagije bihagije. Abarobyi ntabwo barenga umutaru ngo abe yarenga ishyamba. Nyamagabe bambwiye ko ntafi bagira mu isoko ryabo kandi muhari muroba umunsi ku munsi. Niyo mpamvu nshaka ko igihugu cyacu twagura ubwato buroba mu nyanja y'Abahinde bakazana bakamena amafi mu gihugu hose. Tukitoza kurya amafi Abanyakarongi murya isambaza, ariko n'amafi murabizi muzabona akazi kenshi mu bigo bihugurira abaturage uburyo bateka amafi, uburyo bayatotora, uburyo bayaroba, uburyo baya ibyo byose mwabyumvise.
akazi ku Banyakarongi muri gahunda zo kwigisha abanyarwanda kuroba amafi. Umugashaka se Nyakarongi. Ahandi hazaboneka akazi kenshi ni mu bworozi. Nshaka ko buri muntu wese ufite ihene imwe azahabwa ubushobozi na gahunda zo kugira ngo azikube zibe icumi. Inkoko imwe, ufite inkoko imwe azigira icumi, ufite inka imwe azigira icumi. Bityo ubworozi mu Rwanda tubukube inshuro icumi, igihugu cyacu kibe icya mbere mu bishora mu mahanga ibikomoka ku bworozi. Iyo si indi ntambwe, indi ntambwe u Rwanda rukaba urwa mbere muri Afurika gushora mu mahanga. Dore muri ko nibo batwara amagi yacu, inyama zacu, ibishyimbo byacu, nuko ugasanga bitubanye bike. Urumva bararya cyane, bahinga gake. Niyo mpamvu tugomba natwe kubaka amadovize yabo bakayaduha, ariko batatwishishije inzara. Tugomba rero kubyungukiramo, ukazasanga igihugu gito kirusha ubukungu igihugu kitwa ko ari kinini. Nizo ngamba dufite u Rwanda rushobora kuba urwa mbere mu kugira ubworozi bwinshi. Hariyo n'ahandi nshaka ko tuba ba mbere mu bukerarugendo. Nsaba yuko ikigo cy'igihugu gishinzwe imibare cyazajya kitwereka imibare y'ubukerarugendo mu Rwanda ugereranije n'ibindi bihugu bya Afurika. Niyo mpamvu harimo guhanga udushya. Ndi bubisobanure neza nimugoroba ningera muri Congo n'iri hariya Rutsiro. Ko biri kose ni hafi yanyu, ayo mafaranga muzayasangira. Mwebwe mwafashe ubukerarugendo buri hejuru cyane bw'abakire, ndashaka ko na Rutsiro haba igikorwa remezo cy'ubukerarugendo gishingiye ku musozi wa Congo Nili. Kuko niba mutari mubizi, hariya Congo Nili niho Imana yahagaze ibwira amazi amwe iti ibumoso ukora uruzi rwa Congo, andi iti iburyo ukora uruzi rwa Nili. Byabereye hehe? Mu Rwanda. Hehe? Congo Nili. Murabyumva? Kuvumura icyo kintu nayo n'indi ntambwe, sibyo ra? Indi ntambwe twarakivumbura. Bari bumpa amashyi babizi muri Congo Nili. Mwebwe mushaka ko babubakira gusa amahoteli akomeye cyane hariya ku Kivu. Ndagira ngo twubake n'indi hoteli ikomeye ku musozi hejuru yazitwa Gasongero ka Afurika. Aho iyo Mana yari ihagaze itegeka iyo misozi ubwo bucurame gutyo. Ubundi bukerarugendo rero nabwo nshaka ko buba ubukungu bw'igihugu cyacu. Ubukerarugendo bwo mu cyaro, ubukerarugendo bwo mu cyaro, buri murenge ukagira inzu zizira ubuziranenge zakira abakerarugendo mu murenge, ku buryo mubereka uko mubayeho, uko muhinga ibijumba, uko muteka isombe. Babibabwiye ko ndi mu bantu bateguye ikiganiro cya mbere cyerekaga abazungu uko bateka isombe. Mbitegura muri 1991 mu izina rya televiziyo y'u Rwanda yari igiye kuvuka. Ntabwo nzabyibagirwa, nagiriraga abazungu. Ni nayo mpamvu nkomeza kwifuza ko abazungu baza bakaza bakagera mu byaro byacu, bakareba uko twenga urwagwa, bakareba uko mutunganya isambaza. Ibyo byose bizatuma tuba aba mbere muri Afurika mu bukerarugendo bwo mu cyaro. Tourism solidarity cyangwa social tourism. Ahandi rero ni uko dushobora kugendeza mbere za Afurika i Kigali
kuko kugeza ubu iya mbere iri mu Misiri ndakekwa ifite metero 390 dufite abubatsi n'abahanga bashobora gukora nk'inyubako ifite nka metero 400 ibyo biri ni ukuvuga ishema ry'u Rwanda biri mu byo mparanira ngiye rero kugaruka ku bukungu bushingiye ku murimo ubukungu bushingiye ku murimo cyangwa reka mbanze kuko nari nkiri ku bikorwa remezo mvuge ikijyanye n'ibikorwa remezo by'imihanda n'amazi ibikorwa remezo by'imihanda nshaka ko ya gahunda yanjye yo kuvugurura imihanda yose ahantu imihanda ihurira n'ahantu tekerezwaho hakavugururwa murabona nk'aho turi kumubuga nuko hadahita imodoka nyinshi cyane ariko umunsi zabaye nyinshi njyewe nifuza ko kuba uriya mwana uri hari hakurya n'abashuhuje bari hari hakurya hejuru y'umuhanda buriya hagombye kuba iteme rica hejuru riza rigahita rigwa hano ntabwo rigoye nta kintu kizagora mu Rwanda l'impossible ne sera pas rwandais igihe cyose tuzi inyungu y'iryo teme rimwe rigomba guca munsi y'umuhanda irindi rigaca hejuru y'umuhanda aho bikenewe hose mu gihugu cyacu ku buryo imodoka zitazongera guta igihe ku buryo impanuka zizagabanuka ngiyo ingengo y'imari ikomeye cyane nteganya mu bikorwa remezo urumva ko Imana ashyigikiye kugabanuka kwa za agisida ashyigikiye gukoresha neza igihe iyo sindi ntambwe murakoze cyane ikindi gikorwa remezo rero ntatinzeho ahenshi ariko abakurikiye kwiyamamaza kwanjye ko muri 2017 kugeza ubu ntabwo nagitinzeho ariko ngomba kukigarukaho amazi aragenda yongera mu gihugu cyacu ni byiza ndabishimye ariko abanyarwanda turacyayatinya akagera kure ndashaka ubuhanga bw'abanyarwanda mu kwinjiza amazi mu nzu amazi mu nzu bizabyara imirimo myinshi cyane n'ishoramari muri iyo mirimo yo kugeza amazi mu nzu amazi ikaba iba isuku mu nzu gusukurisha amazi birusha gusukurisha umweyo nta vumbi rizamuka amazi rero akomeze yiyongere ariko abanyarwanda tureke kuyatinya kwinjiza mu nzu abubatsi bubaka ibikoni na za toilette nibabihugurirwe ku buryo amazi agera hafi n'umutegarugori umutegarugori biri mu bizamworohereza imirimo igihe amazi ari hafi ye mu nzu ikindi rero nari ngiye kubabwira ubukungu n'umurimo ntabwo njyewe ngamije gukuraho imisoro banyarwanda n'uwe musoro uturemereye kugeza ubu ntabwo ndi umukandida ugomba kubesa abanyarwanda ko hari imisoro ngomba gukuraho kuko dukeneye byinshi ahubwo dore njyewe ikintu nsaba ndasaba ko imirimo yakwiyongera mu banyarwanda imirimo yose igahabwa agaciro kandi imirimo yose igasora kugira ngo dushyire mu bigega bitatu bikurikira ikigega cya mitiweli ntabwo umukozi w'umufundi cyangwa se umukozi w'umuyede yagombye kugira ikibazo cya mitiweli kuko yayibagiwe kuyishyura cyangwa kubera ko afite abana benshi uretse ko nsaba kutarenza abana batatu nyamara igihe cyose umurimo we uzaba wakotije muri mituweli ntabwo azibagirwa kandi uwo murimo uzakotiza arenze ariya twakotizaga ku buryo
tuzasana wageze ku ijana ku ijana. Wa muntu wese witwa ko ari umukozi nubwo yaba ari umukozi uciriritse ntazagira ikibazo cya rya 10 ku ijana rijya riba ryinshi kuri bamwe. 10 ku ijana naryo rijya riba ryinshi. Niyo mpamvu nshaka ko duharanira ijana ku ijana rya mitiwere ku Banyarwanda. Iyo sindi ntambwe bikazagerwaho biturutse mu kongera no guha agaciro imirimo yose. Ikindi kigega umurimo. Iyo Umunyarwanda atakaje akazi kugira ngo abone kandi nta kintu na gito kimufasha ngo yo guhungabana. Niyo mpamvu ihungabana ryo guta akazi hari abakobwa bahita basenda abasore kubera ko akazi bari bafite bagataye. Hari n'abagore bubahukara abagabo babo akazi kagomba gushyigikirwa uwagakoze akamenya ko azabona kandi. Niyo mpamvu icyo kigega cyo gushyigikira ubushomeri uburyo umuntu yabumvamo nacyo kigomba kujyaho. Ubwo rero niko nsaba ko mu nzego z'imirenge zose hajyaho ibigo bifasha Abanyarwanda gushaka umurimo. Umurimo ukaba igipimo cy'ubukungu bw'igihugu n'ubukungu bw'umuryango. Umurimo rero nizeye yuko tubyumva kimwe. Umurimo ni nabwo abakozi, ikintu cyitwa umukozi. Nshaka ko umukozi yubahwa mu Rwanda. Umukozi ntiyubahwe ntabwo nshaka ko hagira umukoresha ukandamiza umukozi mu buryo bukurikira. Kandi amasaha yo kurangiza akazi yayo niba umushaka ko akomeza akore mwongera amafaranga. Isaha y'akazi yo kurangiza akazi niba igeze ahandi umukozi azubahwa neza nuko umukoresha abakoresha bose bo mu Rwanda ntibahembera ku gihe. Itariki ya nyuma y'ukwezi niyo yaba umukozi wo mu rugo, niyo yaba umuhebe, abakozi bose bagahembwa ku gihe nta kibarane. Iyo bizaba ari intambwe. Banyakarongi rero muzantorereye kuri izo ngingo nimuba mujyana ku ijana. Nzi neza yuko iyi manda itaha tuzayigendamo neza turi kumwe namwe. Murakoze cyane. Tubishyigikire rero n'amashyi menshi kugira ngo ibyo bintu muri manda itaha bibashije gukorwa. Ntabwo ari ngombwa ngo tuzatore Filipa, ahubwo izo ngingo tubwiye tuzazitore, sibyo? Tuzazitore tureba ahantu hari indi ntambwe, hari amadarage. Aho hantu nituhatora izo ngingo atubwiye tuzaba tuzitore. Mpayimana Filipe! Indi ntambwe! Mpayimana Filipe! Indi ntambwe! Murakoze rero ka karirimbo karimo umugabo n'umugambi. Ndagira ngo mwihangane, duhaguruke, tugira gute? Tukabyinane tunamusezere, sibyo? Sibyo? Mpayimana Filipe! Indi ntambwe! Mpayimana Filipe! Indi ntambwe! Noneho rero mu gihe batari badushyiriraho ako karirimbo twagira ngo dukurikije ibyo umukandida yatubwiye twagira ngo twakire abafite ibibazo cyangwa se ibyifuzo n'ibitekerezo. Aka kanya rero Mpayimana Filipe! Umuntu turakira abantu nka batatu. Akanya katanga akanya n'akanya. Ya Filipe. Sen ne yapıyorsun?
kugira abantu batakaje imirimo sibyo bahuye n'ubushomeri babuze imirimo igihe baba bafite imirimo nagira ngo mbaze numvaga ikibazo cyawe kigira gite gute nta kuntu ahubwo we yashyira imbaraga mu gushaka abantu imirimo sibarinde bayitakaza noneho icyo kigega yagashyizeho amafaranga yakabaye agishyira akijyamo agafasha abo bantu kubona imirimo myinshi kurushaho ubwabo bakiteganyiriza bagashyira mu bitega by'ubwishingizi sibyo bo aho kugira ngo umuntu ashake ikigega cyo kurengera abantu batakaje imirimo ahubwo ayo mafaranga yagashyize muri icyo kigega agafasha abantu kubona imirimo myinshi kurushaho noneho ubwabo bakiteganyiriza bitewe n'uko binjije imari arakoze ni ikibazo cya gihanga rwose ikibazo gifasha n'usubiza ikibazo kugisubiza nibyo rwose koko guhanga imirimo nicyo kibanza mbere yo kureba abatakaje imirimo ntabwo rwose nifuza ko abafite imirimo bayita ariko iyo dushyigikiye solidarity iyo dushyigikiye ubufashanye bw'abanyarwanda tugomba guteganya ko abantu bose imirimo babona ntabwo ari imirimo ihoraho umurimo ugengwa n'amasezerano ahari hagati y'umukozi n'umukoresha iyo ayo masezerano arangiye umuntu atakaza umurimo ntabwo nifuza umukobwa wongera kubenga umusore ngo ni uko yabaye umushomeri ntabwo nifuza umugore uzongera kwanga gutekera neza umugabo ngo ni uko yatakaje akazi murabyumva yuko bitureba abayobozi guhangayikishwa n'imibereho myiza y'abaturage niyo mpamvu nk'uko wavuze ngo umuntu yakwiteganiriza yakwishinganisha nibyo koko ubwishingizi burahari mu nzego zose ariko kugeza ubu nta bwishingizi bw'ubushomeri buraza mu rwanda abantu rero bagomba gutekereza duhereye kuri twebwe abayobozi duti ese iyo umuntu atakaje akazi bigenda gute kugira ngo abone akandi noneho rero bwa bwishingizi bw'ubushomeri ni ukuvuga ko buri mukozi uzaba ariho akora hakavaho rimwe ku ijana rirya muri icyo kigega bizatuma niba wakoraga nk'amezi atandatu akazi kagahagarara nibura bazaguha nk'amezi atandatu yandi cyangwa se atatu bitewe n'amasezerano n'amategeko icyo kigega kizaba gikoreraho yo kugira ngo ube ufite insimburamubyizi iguherekeza kugeza igihe ubonye akandi kazi ibyo byose bizagengwa na cya kigo cy'umurimo nifuza ko kiba ntabwo ari ikigo ni serivisi kuko ibigo dufite ni byinshi kiba ku rwego rw'umurenge nizere ko ngushubije neza kuko wumvise neza ko muri za gahunda zanjye guhanga imirimo biri mu byo ushyira imbere nahanze imirimo mu bukerarugendo mpanga imirimo mu mazi mpanga imirimo mu burobyi saba n'inkunga mu borozi ngo bakube inshuro icumi nahanze imirimo mu bajene hari n'indi mirimo mu ikoranabuhanga nifuza ko nayo yazamo ubugenzuzi bw'ibikorwa byose ko biba byujuje ubuziranenge iyo ni imirimo myinshi mishyashya urumva ko ntabwo nifuza ko abanyarwanda babura imirimo bata imirimo ariko iyo bibaye nabyo tugomba kubiteganya nicyo nifuza muri ya tatu ku ijana rimwe rikajya muri mituweli irindi mu bushomeri irindi mu gufashanya bijyanye n'ubukene abarumbije abagize impanuka ibiza ibyo byose bigaturuka ku murimo murakoze cyane mama afurika niba rero hari undi yazana we nawe kwiyamamariza ubutumwa mwari mwazaniye by'umwihariko abatuye muri aka gace muri aka karere ka Karongi n'ubu ubutumwa ni nk'aho kubera ko ibikorwa byo kwiyamamaza turiho tugenda tugana ku musozo ubu dutangiye kugenda duca mu ncamake ibyo twavuze byose mu tundi turere hano Karongi nkaba nifuje ko abaturage baho twumvikana mu buryo bw'ukuntu Mpayimana Filipo
ashaka guteza imbere ubukungu bw'u Rwanda muri manda itaha. Nibyo twaganiriye cyane, ubukungu, harimo ingingo enye, ubukungu bushingiye kongera ubukerarugendo, ubukungu bushingiye ku murimo, ubukungu bushingiye ku gukoresha neza igihe, cyane cyane n'ibikorwa remezo, ikaba ariyo ngingo ya kane ishingiyeho ubukungu nshaka guteza imbere. Mugarutse no ku murimo, umurimo kuki? Umurimo nuko ubundi niho hambere abaturage baba ubukungu bw'igihugu. Igihugu kidafite abaturage gishobora gushinga inganda cyangwa se kikagura indege, gutyo ukabona cyatenga imbere gifite nka peteroli kikagurisha. Ariko igihugu gifite abaturage kigomba kubahangira imirimo. Umurimo rero niryo rembo rya mbere tugomba kwinjirizaho ubukungu. Niyo mpamvu umurimo mbona nkushyigikiye, kandi nkasanga umuntu witwa umukozi mu Rwanda tutaramuha agaciro ke, ngo abakoresha bamenye ko ubukire bafite bushingira ku murimo w'abakozi. Hari abakeka ko ubukungu bushingira ku ishoramari ry'umuntu washoye imari. Oya, ubukungu bushingira ku murimo n'imbaraga umukozi aba yakoresheje iyo mari baba bashoye. Niyo myumvire mfite, nifuza yuko twashingiraho iterambere ryacu, ari nabwo bwa bushobozi bw'abaturage mbavuga. Munagarutse ku mazi, iyo murebye mubona hakiri icyuho mu mikoreshereze y'amazi muri iki gihugu? Amazi nta cyuho gihari, araza ariko ntabwo arinjira neza mu buzima bw'Abanyarwanda. Kandi hagombye kuvamo imirimo mishya yo kwinjiza amazi mu nzu. Amazi araza rwose yateye imbere, nayo mpamvu ntabwo nayateganyaga cyane mu ngamba zanjye, ariko nasanze tugomba kubigarukaho kuko abantu bose bagiye babona amazi aza akaza akagarukira mu rugo hari ibikoresho byo mu nzu bikoreshwa amazi bitazakoreshwa, isuku twagombaga nayo gutera indi ntambwe izagumiza igarukira. Nsanga rero kandi cyane ni mukorohereza imirimo yo mu rugo abategarugori, amazi tukagomba gutangira kwiga kuyinjiza mu nzu z'abantu, mu bikoni, muri za toilette, bizatanga imirimo myinshi cyane kandi binahindure imibereho y'Abanyarwanda. Hari n'abantu bavuze ko mwifuza ko Minisiteri y'Ubuhinzi n'Ubworozi yahindurirwa izina ryakongerwamo n'uburobyi. Ubundi hari icyo mubona ko byari bisanzwe bikorwa haziyongeramo iki? Nibyo, koko si ukongeraho izina gusa by'uburobyi, ni no kongeraho ingamba nyinshi cyane zo kwinjiza amafi mu muco w'imirire y'Abanyarwanda. Bizatanga imirimo myinshi cyane, kandi ibyo dukeneye ni ibishya. Ibishya birakenewe cyane kuko iyo ibiribwa bitangiye kugenda bigabanuka, tugomba kureba ubundi buryo bwo kubyongera. Iyo abantu bavuga ngo imirima ngo itangiye kuba mito, tugomba kureba ahandi ho kujya gusarura. Hari abareba ibindi bihugu, ariko jye nahanze amaso inyanja y'Abahinde, nsanga ko dushobora kugenda tukazana amafi menshi cyane akajya ku isoko, noneho abantu tugahindura imirire, cyane cyane ko n'ifi, nyama y'ifi ifite intungamubiri zihariye dukeneye. Murakoze cyane. I'm not going to be able to do that.
I'm going to go to the hospital.